aravuga rero ko umuti w'indwara ya Marburg bavuga ko wabonetse cyangwa se ngo bagiye gutangira kuwugerageza ku banyarwanda, ariko hari uwo wita Remdesivir ngo niko witwa bawutera ngo umuntu mu rushinge, ariko bakaza kuvuga yuko isobanura ariko ko nta handi uyu muti wa uyu muti urakoreshwa ku isi, bavuga ko nta handi ugiye gukoresherezwa, bishatse kuvuga yuko ugiye kugeragerezwa mu Rwanda cyangwa gutangirira mu Rwanda. Hari uwo bita Jiridi cyangwa siti uko ukora n'ubuziranenge bwawo ntibizwi, uko uwo muti ukora n'ubuziranenge bwawo ntibizwi. Nicyo turi bugaruka kuri iki kiganiro, twumve n'abantu icyo bavuga ku uyu muti. Ariko ikigo cy'u Rwanda cy'ubuziranenge cyawemereye gukoreshwa mu Rwanda byihutirwa, ikigo cyamaze kwemera ko uwo muti ugomba gukoreshwa ngo mu Rwanda ngo mu gihe cyihutirwa, ariko uwo muti n'ubwa mbere ukoreshwe, nta buziranenge bwawo buzwi, nta n'ikintu uzwiho muri rusange kuri iki kigo. Ni ukuvuga ko ari ikigo cy'Abanyamerika kigiye kuwuha u Rwanda, rero bakaba bagiye gutangira kuwukubita Abanyarwanda. Kaze rero mu kiganiro cyacu, ariko reka tubanze dusenge, ariko turibanda cyane kuri uyu muti bavuga ko bagiye kuzana mu Rwanda utazwi cyangwa utize utazwi ubuziranenge bwawo uko bimeze, ariko mu Rwanda rukaba rwiyemeje kuwutera. Se mu Rwanda bihagaze bite? Indwara imeze nabi koko? Turabigarukaho. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Ubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, ubahwe n'ubu n'iteka ryose, amina. Yezu wacu, tubabarira ibyaha byacu kandi turinde umuriro w'iteka, igaruro z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane ite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabare rero zo mu purigatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose, amina. Nyagasani Mana yacu, turagushimiye kuba turinze kandi waturemye, tubabarira ibyo twakoze, ibyo twavuze, ibyo twatekereje n'itwirengagije gutunganya. Uhorana n'urumuri rwacu, ni Rwanda n'Abanyarwanda, turinde ibyorezo, Nyagasani, turinde ibiza, nkomoko, biza muntu, ibindi bibazo byose bigenda biza biturutse hirya no hino biza ku Banyarwanda. Icyorezo Nyagasani nta handi kigaragara ku isi uretse mu Rwanda, ariko ni wowe ukiza ibyorezo by'amoko yose tawe. Uhoraho, dufite byinshi bibangamiye Abanyarwanda: ubukene, inzara, kugwingira, Nyagasani, ubuhunzi, abafunze, byose ubarebe, abashonje, abana batari kwiga n'abandi bababaye bose. Uhoraho, uhoreho kutugenderera. Ibyo tuvuga byose tubibwirizwe nawe kandi tugengwe nawe, uru rugamba turwana narwo, kugwanira amahoro n'ibyiza biturutse iwawe, kugira ngo tubisangire neza kandi Abanyarwanda bwose tubane mu mahoro n'urukundo ruzira imbere. Kandi ibyo tugusaba umunsi wose n'igihe cyose byose tubyambaje kwa Yesu Kristo Umwami wacu, amina. Ndakuramutsa Maria, wuzuye n'umurana n'Imana, wabujaga gusumisha neza umwana byarasingizwa. Maria Mutagatifu, mubyeyi w'Imana, urajye dusabira turamenya byako mu gihe tuzapfira, amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana Mutagatifu, amina. Nuko rero muhawe ikaze mu kiganiro cyacu, baravuga ko u Rwanda rwemerewe umuti uvura virusi ya Marburg. Uwo bita rero ni umuti bita ngo Remdesivir, ngo bawutera umuntu mu rushinge. Sosiyete rero ikora imiti yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa Jild Science iratangaza ko igiye guha u Rwanda doze 5,000 by'umuti uyitwa Remdesivir wo kuvura virusi ya Marburg. Ni ukuvuga rero uyu ni umuti, ntago ari urukingo. Ni umuti, ntago ari urukingo. Remdesivir rero bawutera ngo umuntu mu rushinge. Mu itangazo rero yashyize ahagaragara, Jild ivuga ko icyorezo cyagwiriye u Rwanda ari kimwe mu bikomeye cyane mu mateka. Isobanura ariko ko nta handi uyu muti wa Remdesivir niko bawita urakoreshwa ku isi. Jeredit uko ukora n'ubuziranenge bwawo ntibizwi, uko ukora n'ubuziranenge bwawo ntibuzwi. Ibaze rero uwo muti bakoze uko ukora ubuziranenge bwawo bikaba bitazwi, uwo muti bite byawo? Ese ntago bawugerageje? Usanzwe suriho ku buryo ubuziranenge bwawo butazwi? Icyorezo ngira ngo hari aho bavuga ko kitigeze, hari n'ahandi kigeze kiba kera, bakijijwe n'iki kugira ngo kigende? Ariko ikigo cy'u Rwanda cy'ubuziranenge cyawemeye, baravuga utazi, ariko ikigo cy'ubuziranenge cyawemereye gukoreshwa mu Rwanda byihutirwa. Marburg
yadutse mu Rwanda mu mpera z'ukwezi kwa cyenda gushize. Minisiteri y'ubuzima mu Rwanda yatangaje ko Marburg maze guhitana abantu 11 cyane cyane mu bakora mu buvuzi. Kugeza ubu rero nta rukingo nta n'umuti byayo biriho. Impungenge ku batuye ku mupaka. Abanyekongo bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka ihuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bo mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba batiwe ibatewe impungenge n'icyorezo cya Marburg kimaze iminsi kigaragara mu Rwanda. Bavuga ko rero bamaze igihe bumva ko iki cyorezo kiri guhitana bamwe mu baturage, bityo bumva gifite ubukana. Icyakora bavuga ko kubera gushakisha imibereho bigoye guhagarika imirimo yabo ya buri munsi. Abaturage rero bo mu karere ka Rubavu bakora ubucuruzi nabo bavuga ko ingamba zo kurinda Marburg zikwiye gushyirwa mu bikorwa kugira ngo ubucuruzi bwambukiranye imipaka budahagarara kubera icyorezo. Dukurikije n'ibisobanuro by'impuguke, icyorezo cya Marburg kigira ibimenyetso birimo umuriro mwinshi, kuribwa umutwe, kubabara imikaya, kuruka no gucibwa mu muntu rufite asabwa kubimenyesha inzego z'ubuzima kugira ngo ahabwe ubufasha. Ministeri y'ubuzima rero mu Rwanda yagaragaje ko hari icyizere ko iki cyorezo kizahagarara nk'uko n'ibindi birimo COVID byahagaritswe mu myaka yashize. COVID yahagaritswe n'intambara muri Ukraine. COVID ko intambara muri Ukraine yaza, ibya COVID byahise birangira, aho ngaho. Bayijyana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abacuruzi batandukanye. Ijwi ry'Amerika yageze ku mupaka muto uzwi nka Petite Barriere, dusanga imirimo irarimbanije nk'uko bisanzwe. Twatangiye tubaza abaturage amakuru bamaze kugira kuri iki cyorezo. Ari nka Mevestina acuruza isambaza ku mupaka. Batubwiye ko iki cyorezo kiri gufata mu nkorora, uze muri gripe, ibyuyi, kubira ibyuya, gukorora, macandwe, ibintu ngita amatembabuzi. Giteye ubwoba, ubwo n'umuntu yaramutse yabibonye ukabona nyine ibyo bimenyetso, wakihutira kubwira umuntu akagufasha kugira ngo urinde bagenzi bawe. Ese mugenzi we wanyirigira Donata Marburg arayizi? Ubwo bamaze kutubwira iki cyorezo turi kukibona ku mateleviziyo, tukacyumva kuri radiyo, ariko kirahangayikishije cyane. Kiragufata umuriro, umutwe ukakurya, ugahitwa, ukaruka, ubwo kikandurira mu matembabuzi usuhuzanyije. Ijwi ry'Amerika muri iki gitondo kandi yaganirije abanyekongo bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka butandukanye, batubwira uko bamaze kumva icyorezo cya Marburg. Pascal Baremba ni umusore uri mu kigero cy'imyaka 25 ukora akazi ko gutwara imboga azikuye mu Rwanda asambusaba kurya muri Congo. Icyorezo nacumbise hano kiri kwica, nimba kiri kwica ariko numvise ko cyishe nk'abantu bangahe, numvise ko cyishe nk'abantu 20 kugira bakora umuswafi bazirakora byose kugira uburwayi butagufata. Cangira usanze udakoze umuswafi cangura. Faraze Bazirumwe na we yaje kurangura ibirimo imbuto ari nako kazi asanzwe akora. Numvise warwara aje mu abaturage babwiye Ijwi ry'Amerika uko barimo kwirinda kugira ngo hagati yabo batanduzanya. Ku rundi ruhande, abaturage bavuga yuko nubwo batewe impungenge n'iki cyorezo bitakunda ko bahagarika urujya n'uruza kuko aka kazi ariko kabatunze. Hano rero ngira ngo ni Radio Voix d'Amérique, ariko se abaturage bo barabivugaho iki tujuru mu makomantari cyangwa se mu byo bagaragaza bakurikije uko bumvuye umuti. Hano rero hari uwo bita Kizimana Salvatore avuga ati umuti muhawe ntabwo wizewe neza, ariko kubera ko turapfa kwemera washaka baherere rimwe, genda Rwanda warahuye n'ibisambo. Hano rero nyine we yatangara nyine ati umuti utizewe neza ugiye guterwa abanyarwanda, kandi banabivuze urumva kiriya kigo cyamaze kuvuga yuko uriya muti nubwo muhawe ariko ntiwizewe neza. Babibabwiye mubanze mubimenye ko mubyo bavuze ko umuti utizewe neza. Hano rero Rukunde duhora avuga ati Rwanda rwabaye ingarane igikinisho cyo gukiniraho, kuki batarujyana kurupimira aho icyorezo cyashegeshe? Urugero Kongo ngo no kugira ngo dushimwe harya musubize ababishinzwe basome ubutumwa
ndi rubanda rusanzwe hano rero ribaza hano kondo baravuga ati iki cyorezo cyaturutse bati cyaturutse mu bibirige mu bibirige aho cyaturutse nta mu bibirige warwaye cyangwa se iki bavuga ko cyanduye ngira ngo nabonye komanderi z'abande babivugana abande ariko kwibaza iki cyorezo cyaje gite cyaturutse ngo mu bibirige ni ndurwaye ntawe aho cyaturutse nta gihari cyangwa babigize ibanga se bimeze gute none ni ruta profeta aravuga ati rukunde duware urwanda rweguriwe matsi bihugu bugabo safa aravuga ati n'urwa corona rwageragerejwe mu Rwanda chez animaux d'expérience hano twibutse ko ari commentaire hano turi kuvuga no Burundi bushasha aravuga ati banyarwanda n'urukingo rwa corona mwararwemeye narwo nyene bavuga ko rutujuje ubuziranenge rero mugume hamwe ntimwidoge mutege bawuba pimire ko bawuba tere kandi ntimwinyagaze mutege neza ubinjire turabe uko ukora neza mpaye nk'amana yanjye birakaze Desire Joseph nakira avuga ati ibi byose muzi kwishira imbere kw'abayobozi banyu ntiha bose ridafanze ati iki gihugu imana irengere abana babo bakirimo kuko satani yabahagurukiye rukundo Mustafa aravuga ati twahindutse imbeba noneho arumva hano ntuza n'izindi komanteri z'abanyarwanda aho bita Nestor do Atribera Libera Tariri ndayisenga none ga nshuti bashaka kugupimira ko ibintu badafitiye inyishyu nyine noneho mwese ijya gisabo aravuga ati mwiganzure iyo njiji ibayoboye Fafa Francine Mugisha aravuga ati rukundo Mustafa turenze no kuba imbeba mwezi gisaba aravuga ati guhera kuri president mwese watukana Emmanuel Kimenya aravuga ati bagiye kudukorera ubufindo n'ubushakashatsi genda Afrika warahuritse hano warwo bita Iranzi Kim aravuga ati bahame hamwe bahisemo kwigira ibigori reka bagire uburimiro Innocent rero Jesha aravuga ati se burya Yesu muri zirya ntumwa iyo ashyiramo abagore bari kuhava bamusaba amahera ya transporo none rero Rani Maximani Jehova ni isara ariko usibye ko US iba yateguye ni gute virusi yataka hadaciyemo gake ngo turabaha ubufasha bw'inkingo turimo gupfa twishwe nibyo bihanya by'inkingo Sibomana Jean Pierre ati iyi mvugo ni ya kigangara ngo uko ukora n'ubuziranenge bwawo ntibizwi ni hatari iyi mvugo n'ubundi baba baburi yakiri kare ni mu bijyanye n'umupfa n'akazi kanyu niyo batazi ubuziranenge bwayo nuko bikora ni ikibazo gikomeye cyane byo Murenzi Jimi aravuga ati bagiye kujya badupimiraho imiti Adolphe Giran aravuga ati muri igorewe banyarwanda game babakiniraho ntiyoroshye Gadi foto kamera aravuga ati abawukoze bati ubuziranenge bw'umuti ntibuzwe none barawuduhaye icyo nicyo kibazo gikomeye cyane Mana ishimwe rambera isa musubiza aramubwira ati dukomeza kumirwa mbegadiwe icyo kigo ahubwo kigiye gukorera isuzuma ku bantu ese ubundi wabwirwa n'iki ko ibyo bitindi by'ibyorezo atari bo barutuku babikora bakabitunganyirizamo nyuma bakazaza kutugeragereza inkingo bizarangira abanyafrika dusimbuye udusimba duto twakoreshwaga ariko gusa nanjye ikintu mbibona niba iki kigo kivuga ngo ubuziranenge bw'uwo muti ntago bwizewe nkuko turi kubisoma hanga kuri Voix d'Amérique mujye kuri page ya Radio Ijwi rya Amerika niho ibintu byanditse radio yacu Voix koko mumbwire aravuga ko ubuziranenge bw'umuti butizewe none ngo tugiye tubanyarwanda turabakire tugiye kugira nabyo ni wakugumye kureba so umuti wo kurizewe niba bawe abagize aba ikigo cyawukoze kivuga ko nta handi wakoreshejwe ubuziranenge bwawe ntibwizewe kubera iki ubundi iyo bagiye gukora umuti babanza kugerageza kumbeba kubiki byose bakazareba neza bya bintu niba biri buhure ariko mwibwe ko mbere u Rwanda rwavugaga yuko icyo cyorezo ntago ki nta muti
wacu uramenyekana ariko uyu munsi uramenyekanye ariko ubuziranenge utizewe. Boris Damian aravuga ati Rwanda isigaye ari igeragerezwa ry'imiti, abanyarwanda bararushye pe, Imana ibatabare. Itanga ishaka Hendrik Oja aravuga ati ibaze abakaritasi baragira bati nta hantu na hamwe wari wakoreshwa ku isi, bakagira bati ubuziranenge bwawo ntibuzwi, ariko Rwanda rwo rwabonye ntaribi wakoreshwa mu gihe n'abawukoze batawizeye ijana ku ijana. Murasetsa, urumva ko abantu baba babibonye. Ambassador Steve aravuga ati abanyarwanda mwaragowe pe. Serge Reggi aravuga ati nzoramba, iyo igihugu giteye imbere nuko bigenda nyine, guma hamwe mutuze kuko mwarabibonye. Jean Claude Ngirijuta aravuga ati narumiwe. Jean Marie Niyonkuru aravuga ati banyarwanda bagira babapimireho ubushakashatsi simbabeshye, mugume hamwe bawubatere impaka winjire. Ariko n'ubworo Gilbert ariko mbona natwe twarigize agatebuko ko kujya bamenamo ibyo babonye pe. Rwanda kanguka, ntabwo wahoze gutya pe, gusa nimugurishe abana banyu ejo tuzareba aho muzajya muzajyana gutabara igihugu mwarabamaze. Ibyo byo ngiye kakana nange nahise nkagiraho, nahise nkashyiraho pod interrogation. Commentaire ni nyinshi ariko reka nzisoreza ahangaha ariko ibi bintu byo biteye nuza biteye inkeke, kumva ngo umuti nta handi wakoreshejwe, nibo babyiyandikiye, nta handi wakoreshejwe, nibo kuvuga ngo nta handi uzwi, ntabwo ubuziranenge bwabo bwizewe. Urumva icyo kintu, ubuziranenge bwabo ntibwizewe, ariko tugiye kuwukoresha mu Rwanda abanyarwanda bo bawemeye. Imagine ikintu nta muntu kitatera impungenge cyangwa kidatekereza kubona ikintu kitizewe ubuziranenge bwayo, cyo nta hantu cyakoreshejwe tu ntimubireba. Birababaje rero kugira ngo icyo kigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge cyangwa se nta buryo bintu barebe kure, barebe kure ubwo bari no kuvuga bati hari abari gukira, barebe ubwo buryo bari gukiramo, babe ari bwo bakurikirana cyane, babe hafi, babe vigilant kugira ngo uterwe umuti utazi ubuziranenge bwawo n'ikigo cyamaze kubyiyemerera. Ntabwo itegeko ryije, amategeko ashobora kuza ati muterwe mugire gute, keretse niba bazajya bawutera n'ubundi abo bantu babona bagiye gupfa bavuga bati niwe wanda arapfuye, nta kundi reka tumutere, babona nta yandi mahitamo ari uko nguko, tuzareba uko bimeze. Nuko rero ntabwo ikiganiro kiri bube kirekire cyane, reka dusoreze ahangaha. Ni Mwizerwa Silver Perezida Peace imbere kuri Kigali mu Rwanda, ukomeje kuganira ikiganiro nakagaruka, mugira ibihe byiza, ciao.